Mwana, kari akazi kari karenze, ndagaso. Cyane. Navunikiye. Ariko amafaranga dukuyemo ni menshi, amasegonda. Oya, ari amafaranga ni menshi. 30,000 ni byinshi cyane. Ariko aha boro mba medita byatanga umusozi aba ari uwanjye. Cyane, cyangwa ngiye mbonye ko. Wamubonye wa mwana? Wamubonye? Namubonye. Oya, umwihorere, ndajite wowe kubera nta masiko ufite. Yego. Ndi hano, ndajite moza, urumva? Mutabare, mutabare! Ibyo teacher yambwiye nibyo, usigaye utsindwa imibare koko n'ukuntu wayitsindaga yego. Mama, math bisaba gukora étude nyinshi kandi ntabwo nkizikora. Mwana, ugerageze wisubireho rero, kuko tusigaye dutanga minerval nyinshi, sibyo? Kugira ngo iki gihembwe uzatwereke amanota meza. Yego mwana, urakoze. Umeze bite se, petit frère? Yego, grand frère. Fresh? Eh, ho gake ariko, man. Ndabona nawe kiba cyakuzuranye. Kitanyuzurana se ntiwakantanye hano turagasoje. Ah, nanjye kiba cyanyuzanye, man. Gute nyine? Ibibazo, uzi ibibazo mba mfite, man? Oya, ahubwo banza umbwire mpera ya story, cyagiye twahuye uri kwirukanka, wirukankwaga n'iki? Ibyo bintu bimvugira. Uzi igiti nariye, bro? Bro, si ibi byambayeho? Eh. Nabaho. Narakubiswe. Kubitwa nanjye? Najya kureba agakobwa ngo ni Jessica. Jessica. Ka kanduzi. Kamwe karekare. Karekare pe. Ndakazi, aha. Noneho ndagenda. Ndamusuhuza. Ngiye kwinjira mu nda baransunitse. Mukagira inkuru. Nanjye ndavuga ati ukuntu gutebye. Ndongera nsa nk'uwinjira, abaransunitse, mbaneye induru. Noneho sinzi niba ari akagabo kari kamwe, simbizi, njya kubona karasohotse. Karamfashe, bro, karabanje karanterura, karankaraga, kata kantereka hasi, karagenda kazana igiti cya dante, kankubita inkoni y'umugongo. Rahiriza. Bro, narirutse, ubwenge bwese buyoba. Mutabare, kuba! Mutabare! Arapfuye ra! Icara hano akwegamire. Icara, icara, arapfuye. Ariko cyagiye twese duhura niruka byatanje, burya ubwonko bwari bwayobye, ntabwo ari bwagiye mu kibuno, simbizi. Ubwo ni ibyo biti nyine. Ubuse komera ko uyu mupira bari bawujyanye waje kuwubona? Oye, byanjye bikubitira ko hari umuntu wangurije amafaranga nyine, ni umuyobozi w'umumama. Nawe ye baba we, wajya n'imbwa y'inkazi. Ubwo ni isasu nabyumvishije. Ye nawe yarabanje njya imitego, ankuramo inkweto n'imyenda. Muterure mwegamireho. Mwegamireho muzehe. Icara hano akwegamireho. Kuba afite imbaraga zo kwicara. None se? Se hano habaye iki? Ahubwo se mwebwe uyu musaza muramuzi? Se si papa wa Jessica, ntabwo mumuzi? Abana banjye. Jessica so ngo uvuga ni uwaheye? Jessica nagira amata, uyu ni papa wabo. Abo ni abana banjye, bari ahubwo. Abana banjye bari hehe? Mujye kunyereka aho abana banjye bari. Ariko naramwishyura aho nsubizaga. Aha, Imana ishimwe noneho tu. Nuko rero ubu ngubu reka nkubwire, sibyo? Ndimo ndapanga akantu gato cyane ko kubabaza umuntu muri ino minsi. Ndagira ngo mwereke ko nanjye, sibyo, ndi umunyabutare. Ahubwo ni uko urumva abasore nabahaye akazi ngo bamigire umuntu. Bro, ntabwo bari kumpa igisubizo. Ubundi icyo utegereje? Cyane rwose, ahubwo umuntu anasaze. Birumvikana. Baba, ubwo uzi nimufata, uzi nizamukorera, niba nzajya mwinika mu mazi. Ako si ubwo kabiri, urumva ibyo bintu byose uri kuvuga koko uzabimukorera? Bro, uzemera ko njyewe mfite umujinya wa danger, wenda bazanyinike no mu binyamakuru. Icyo kintu ndakikubwiye. Ibyo ni ibyawe rero, uzamukorere icyo ushaka. Ayo, ibyo byihoreye mani, byihoreye. Ahubwo tugende tujye kuvugana kuri ziriya gahunda twari dufitanye. Ntari Abana banjye. Rega muzehe, abana bawe ngenze ahantu bari. Mama, urabazi koko? Ndahazi. Abana banjye. Ni Jessica nagira amata. Jessica nagira amata bari babaye. Ndahazi, baba hariya hirya. Mwana, twigendere, ibyabo ntabwo twamenye ibyabo. Mwana wa, twigendere. Nimwigendere, nimwigendere mwebwe. Ubwo ngubwo ngiye kumujyana. Bayi, reka Abana turebe niwe bari. umusaza ukuntu ameze kabisa. Abana banjye. Ngora mumwegure tumujyane. Muzehe Olivier, haguruka hariya nkwereke. Haguruka, haguruka, haguruka nkwereke. Abana banjye bahuye nabyo. Mumureho kabisa. Muzehe, haguruka neza. Uzi ko wababaye. Abana banjye. Ngaho bari hano, urabona uraza kumera neza. Abana banjye. Muzehe, uzi ko wababaye we. Ariko ukuntu mbona hatinze kongeraho none. Ese urambwira ko uri mu kazi gusa nayo gukumbuye? Mwumvura gute? Si noneho wowe ibite byawe mani? Bose nkumbuye kurasa umuntu. Iyo ukumbuye kurasa uza kundeba. Baby, ugiyeho gatoya twasubira mu kanya. Ako bibi, nanone urengeye. Si bibi, ni ukwihangana ukama akanya gato ngiye n'uyu muniga tukabanza tukavugana. Njye reka nkubwire, ndagiye ariko ngiye ubutazagaruka. Wigumane buri gihe, buri gihe, buri gihe. Njye bintu ndanabirambiwe. Ndagiye ariko sinzagaruka. Akazi kawe kananduta, gumana akazi kawe. Uragiye se koko? Bye. Ave boss. Niko tuvugane. Ngende mu rugo n'ubundi babonye. Ese we nubahe Hano hantu umukobwa baramwiruka. We mukobwa se noneho. Nanjye n'umutekano umpaye ayo makuru, ubu nanjye ngiye iwabo gutabaza. Olivier, genda ujye mu rugo ubwire papa wawe aza dutabare muri aka kayira, kuko ibintu turi guhura nabyo ndabona bikomeye. Mana, mbega ibibazo we! Ariko boss, urabona kurira beki yigukiniyeho mwana ari nanjye ni inshuti nyirazo. Ubundi se uragenzwa n'icyaha? Njye rero ikintu kingenza, wabonye ya mari? Iyihe mari bro? Gusa mfite mari ya danger. Kwanza shyira safu zanjye hasi. Narababwiye. Uretse guma hano, guma hano, guma hano. Amafaranga yanjye ari. Amafaranga yawe arahari. Banze ngo iki? Amafaranga yawe arahari. Kusi iyo umuntu akubwiye ngo amafaranga arahari. Uri igicucu njye ngo ushaka kundwanya se? Ushaka kundwanya? Cara tuvugane, cara tuvugane, cara tuvugane. Amafaranga ndayafite. Ngambwe. Amafaranga yawe wasigiye rukuba nkoko. Rukuba nkoko rero, rukuba nkoko ayasigaranye muri rwego arayangiza. Asimana uza hano watekereje. Oya, rukuba nkoko umusigiye imari afite n'amafaranga. Ariko ubundi iyo mari ni bwoko ki? Aho genda nanayoba umubwira ampamagara kuri telefone. Same. Si umusaza ngenda mushobora mwakabyarana. Mama, tumufate ntari. Yesu we. Ni ikigeragezo. So abantu bariho batabara. Uhamagara umuntu koko? Bite? Sha ntabitemo. Umeze ute se? Muramu wawe de mbonye bamushimuse. Ninde? Muramu wawe baramushimuse. Mana nyagase ntago mbazi. Mubonye ahagana he? Ego nanjye n'umutekano duhuye akabimbwira mu ishyamba akanyereka ifoto muri telefone. Nse. Muramu wanjye mbwira ni uwuhe? Muramu wawe wa wundi Jessica. Jessica. Yego. None se ubusanze ahagana he? Umva hari haruguru muri kariya gashyamba hari haruguru mwe na mutekano ahita anyereka ifoto yita mbona ko ari we. Uriya mwana ko nari mutumye se bamufashe gute kumva? Ubwo ni uko nguko nyine bigenze. Ariko ubundi iryo shyamba uri kumbwira ni irihe ko njye ntari kuryumva neza? Mbwira. Oya ni ririya rya hano ruguru y'umuhanda ariko. Fasha tujyana kumureba se cyane. Oya ahubwo mfite nomero za mutekano musizeho mu ishyamba. Zimpereza. Akira dushaka nawe. Ariko iyo mari imeze ute? Ni imari twe twashimuse umuntu. Nje kugira ngo unyihere ku byuma nakwifashisha kuko dore iri shyamba ahantu twamujyanye hashobora kuba harimo polisi. Twamushimuse. Ese kuki mwamushimye cyane ari polisi? None se ko tuzi ko mu ishyamba barimo, njye nababonye ko twabitsimbye, unije ibyuma urabizi. Utangiye no kuniza ibibazo kandi. Mva ngiye nkubwire mani. Kandi ubundi kuki utumva njye murabikubwira bro. Wewe mujye ukoresha wewe mwereka akazi. Amafaranga ni menshi arimo. Urenge hano mpita mbona amafaranga yanjye. Yes, ahubwo gira vuba mbabarira. Akingo niza n'imbunda yiterasa umusore umwe muri bo. Okay. Niza n'imbunda nkwere. Icyambere ntago nkutije ndaguhaye. Yes. Sha ngenda gihe rero ubwo uraza kumbwira uburyo byagenze kandi mukomere. Mbabarira utite ku mwanya wawe uri gupfusha ubusa. Mbabarira unabare dore kuremba nkubwire ikibazo mpuye nacyo umfashe. Yanjye tutaza gupfa iki kintu. Igikoresho ngiki. Tutaza gupfa iki kintu. Amafaranga yanjye niyo ya mbere. Kabisa. Okay. Aho gerageza. Urambaza ikibazo mpure nacyo kuri telefone ngwino untabare ndikubwira ko wa mukobwa uba mu rugo muri umunara umugore wanjye ngo baramushimuse. Banguka atabari hute rwose tujyane. Wewe wimbwira ibyo ngibyo mbabarira utebe ukuze nkubwira ikibazo mpure nacyo. Yagushimana nyagasani. Ese kandi ni biki? Dore muze nahangaha. Ni biki? Nahangaha abana bawe bari. Dore uyu ni papa wa ba Jessica. Ako muze umwana wawe arabura. Nawe ugahinguka ahangaha n'ibibazo uzi dufitanye muzehe. Abana banjye babuze batabura. Bagiye se yaburiye ko nari nzi ko ngomba kuza hano nkamusanga. None se wabazanye ahangaha wozi igihe bazi urakizi ubundi wowe bagaheye. Ese ubundi ko ndeba uyu musaza mujemo umutenga se nk'umuntu udaheruka mu rugo ubundi mumukuye he? Umutoye ku muhanda. Umutoye ku muhanda? Agana hehe? Ku muhanda? Iyo ruguru mu muhanda niho tumutoye nge nsanze harambaraye ari kumwe n'aba ngaba. Ababuze. Muramutoragurira. Dashe. Dasheri. Ngwino hano. Dore. Biza. Papa se mumukuye. Ibyo ntago bikureba. Fata umusaza ibintu turabivugana nishi. Papa byagenze. Reka mutwaze naki. Yaciye. Ubwo ndagiye turavugana ibindi ngaruka. None se ugiye? Ntago bikureba. None se papa byagenze ute? Ko abana nabo twahuye bazerereye babaye nk'imbobo. Babaye nk'imbobo. Byagenze ute? Abana banjye. Byagenze ute usigaye ubaye? Byagenze ute? Se ko ndi kumva ngo umwana wanjye bamushimuse, murumuna wawe ari he? Uwe bashimuse? Njye numvise ngo ni Jessica ariko. Ngo bimeze bite? Ibibazo biravutse mani. Mbabarira uze tujyane haruguru ahangaha. Ngo banshimutiye umukobwa wanjye wo mu rugo. Tugende tugirane yo nje nkwereke. Ngo nde? Jessica natumye guhaha. Ninde bamushimuse? Ntibishoboka. Ubundi wowe kugira ngo abana babe imbobo mu muhanda none wumve ibibazo bivutse wari waragiye. Papa uvuye hehe? Wandeshe wakigabo ubundi uri kumbaza iki? Wandetse ubundi uri kumbaza iki? Ubundi wandetse nyamara wandetse. Hariyo umuntu ucyumva ariko. Ntabwo bishoboka we, ntabwo bishoboka. Mbega ibibazo, n'umugabo wanjye yaragiye, bose ibi ndabitwara. Nose koko Jessica bamushimuse? Ntabwo bishoboka we, ntabwo bishoboka. Oya, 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 ntabwo Jessica bamushimuse. Mwana we, mbega ibibazo we, ndabigenza ute? Washigabo, umunsi urimo urambaza iki? Tuza. Urambaza iki, kigabo? Washigabo. Tuza. We, uri mu bicyaha kigogi. Umeze gute? Niko. Wenda gusiga ku kazi wowe ugasigara usambanya umwana. Nakubuze. Wagize ubu. Wagize ubu. Nakubuze. Wagize ubu. Nakubuze. Urandebera. Telefone yawe ndayibura. Telefone yawe ndayibura. Ndavuze ngo ceceka. Wakumena amata. Niko. Ni gutyo tugiye kuba dukora. Ndakumva ariko nakubuze. Kandi njye nzakurasa. Nguhamagaye kuri phone ndakubura basi. Wa musore wamuhamagaye kabiri ko mbona atabanguka. Yes man. Mama genda mu kazi. Wowe Mpembishyura amafaranga. Mpereza amafaranga. Ava ariko. Tonde. Shyiramo nimero yawe. Uramwiyicira tutari kumwe. Urumva? Abana.